Byaganaga ariko mwana. Nimwicare mwana, nimwicare, nimwicare, dore wasanga munanzaniye amakuru meza ya Noheli. Wasanga munzaniye amakuru meza ya Noheli. Bimeze bite se mwana? Ni fresh. Noheli se murimo murayibona mute mwana? Ewe njye numwe mwana. Numwe numwe. Wimvugire ibintu mwana. Njye buriya nzi ko ngiye Mva kukubaza. mugomba kuza nkabasamo gusa. Ugomba gusaba icyo Ashaka. Mugomba kuza nkabasamo kabisa. Ariko we mba nguhaye boga big up, ariko mwana reka tumwihoreye kuko we ndumva wumiwe nkanjye. Urafashe kuyumva. Ahubwo reka turebe ko no muniga wasanga tumereye neza. Usaba iki kuri Noheli mwana? Mwere tuzatamo iki mwana? Ariko menya ibyo no kwitora inda mwana. Iyi Noheli urumva? Cya, iyi Noheli rwose tugomba kuyiga neza. Tuzayirya ubwo utwo tuntu uri kwishima nitwo uzangaburira. Umva mwana, uzi ko burya kino gihugu mwana gifite ikibazo, ntabwo nari nzi ko muri iki gihugu hari kirimo abantu barwaye inda mwana. Noheli iyi ngo Ubu Noheli se umuntu witorera inda mu bantu, umuntu witorera inda mu bantu, tuzayiga gute? urumva ari we ubwo yakwitora inda zingana zirashya. Noheli Ubu se ko yazanye imyenda ajyana mu misa, Noheli ngo bimeze uko bimeze gute? Ariko mwana mwajya muca ukamenya ko uri umuntu w'umusore mwana. Umunota Uzi ko warangiye, ubu se umuntu umunota warangiye. uzagutereta Niba ari ivemo, niba ari.